zirakataje mu iterambere kandi igihugu cyacu nticyasigaye inyuma. Ni muri urwo rwego dushishikariza abantu b'ingeri zose, cyane cyane urubyiruko rw'imbaraga z'igihugu, kwitabira kwiga imyuga n'ubumenyingiro kugira ngo rubashe kwihangira imirimo, bityo ubukungu bw'igihugu n'imibereho myiza y'abagituye birusheho gutera imbere. Mugana amashuri yigisha imyuga n'ubumenyingiro mu nzego zinyuranye, akimuhana kazi imvura ihise. Hitamo neza, iga imyuga n'ubumenyingiro ubashe kwihangira umurimo, wigire wihesha agaciro. Erega kwiga imyuga n'ubumenyingiro niyo soko y'iterambere rirambye. Ubu butumwa n'ubw'urwego rw'igihugu rushinzwe imyigishirize y'imyuga n'ubumenyingiro, Rwanda TVET Board, ku nkunga ya Swiss Agency for Development and Cooperation, SDC.